Yes, twagarutse muri studio. Twizere kukomeje kumererwa neza. Mukanya gato nakubwiraga wandebaga nanga nanye ndi kuri amashusho ku munsi wejo amashusho yakomeje kuva hani Remera na amashusho ateguye neza. Mukanya gashize rero twavugaga ngo turaza kugaruka twinjira kuri stade munsi wejo. Munsi wejo wari umunsi wo kurahira kwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame tariki ya 11 ukwezi kwa munani kana mu mwaka 2024 mu munsi abakiri bato basigarana umutwe kubera ibirori bitandukanye abakuru bo buri yabo baba banumva ni jambo ry'umukuru w'igihugu nyuma yo kurahira umukuru w'igihugu ari speech cyangwa se jambo agenera abaturage inshuti z'u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange nyina ryo mukanya gato turaza kuri garukaho tunaryumve ariko burya abakiri bato baba bareba imyiteguro bibaza byinshi bitandukanye abaperezida babonye uburyo ibintu byari biteguye imizinga yarashwe kajugujugu mu kirere ni drapo parade mu kinyarwanda noneho kuri ubu ngo baranabyumva mbere byabaga biri mu rurimi rimwe na rimwe rutanumvikana neza umuntu akabikunda atabyumva indirimbo zihari zo rimwe na rimwe hari igihe babazizi muri studio ndi kumwe na mugenzi wanjye Pascal Buhuru ikaze muri studio waramutseho gakeye Maris umukanya gato ndabandi kumwe na Michel Nyarwanda nawe no mu wo dukunze gutumira hano tukaganira ku bijyanye n'ubusesenguza katubwira mu ishusho ye uko ababibona Pascal ku munsi w'ejo byanga bikunda nawe amasaha menshi wageze kuri stade ntabwo nagezeyo ariko ntabwo nagiye kure ya televiziyo mu by'ukuri ni ikintu navuga ko niriwe mu rugo yego ariko ntabwo nafashe umwanya wo kuruhuka kuko uwo mwanya wo kujya kuvuga ngo ndyame cyangwa ngire ikindi mugiraho nari mpugiye kuri televiziyo ndetse n'umuryango wanjye mbivuge gutyo kuko byari ni umunsi udasanzwe nk'uko wari urimo ubisobanura ni umunsi ukomeye mu mateka uba ugomba gukurikirana buri kantu ku kandi mukanya mbonye tweet y'umunyamakuru wo muri Kenya avuga ngo haya ngo mukunda kuvuga ngo Rwanda ngo ni intara yacu nka nakuru ngo ariko mureke twige ngo mureke twere kwigereranya mu bunini twemere ko hari ibyo tutazi twige uwo ni umunyamakuru wo muri Kenya wo muri Uganda nawe yavugaga ati byose byari biteguye neza ku buryo ushaka ikosa ukaribura ku buryo ushaka ikosa ukaribura nibyo ngiye hari n'ikintu cyantunguye ejo ziriya modoka zajemo abakuru b'ibihugu na za guverinoma byose bitumye ntangira ikiganiro ndangaje nari ndi kubisobanura mu by'ukuri ntabwo nazikekaga nta nubwo nazitekereje narazirebye nicyo kintu nahise ntekereza hari abandi wenda baba birebera ibintu bitandukanye ntibabyiteho ariko buriya nk'ijisho risesengura hari ikintu usigarana mu by'ukuri ni ukuvuga ntabwo watekereza ko imodoka zimeze gutya zaba zigikoreshwa mu gutwara abayobozi bo ku rwego rwa perezida n'abakuru ba guverinoma ariko ni ikintu navuga ko u Rwanda rwakoze nk'agashya kuko izi modoka mu by'ukuri navuga ko ari imodoka zidafata umwanya munini mu muhanda ariko nanone kuko kwari ukudeplasa abantu bava mu aho bari zageze kuri airport cyangwa ahantu mu mahoteli aho bari bakabageza kuri stade amahoro na ibi byose byasabaga gukoresha ubwenge tugeze mu gihe aho ugomba kuvuga ngo ese hari impamvu yo gukoresha imodoka nini wenda zinakoresha mazutu nyinshi zikoresha umuhanda ziza ari nyinshi cyane zigatera umubyigano ariko kubona akamodoka nk'aka kanyuraho kakaza kakinjiza umukuru w'igihugu muri na parking space ni ibintu hari ibintu byinshi tugomba gutekereza aho ngaho uvuze reka tuhahere nge nifuza ko mu myaka itanu iri imbere mu bindi birori nk'ibi ngibi cyangwa se ibindi birori bikomeye twatangira gupromoting umuco wa electric vehicles nibyo nabyo bizagerwaho mu Rwanda nta gitangaza EVs ndakubwiye ibyo nta gitangaza kiriho muri uru Rwanda ntabwo ni ikintu kizashoboka cyane nk'uko wari ubivuze
ni ikifuzo ufite kandi kinashoboka cyane kuko niba dushobora kuba twakoresha tutumodoka abantu batatekerezaga njye nahise ntekereza igihugu nka Cuba kuko nicyo kenshi nkunze kubonamo utumodoka tw'utu old school nk'izi ngizi. Pascal, urakoze. Mbere y'uko twinjira ku mu busesenguzi kanya gato turareba imibanire n'akarere bitewe n'uburyo ki umunsi w'ejo witabiriwe, turareba mu rwego rwa Afurika. Nanone reka tubanze turebe inkuru mugenzi wacu yaduteguriye, ubwo irimo compilation ya byose ibyo twaza kuvugaho noneho nyuma tuze gukoresha amashusho. Turareba ndetse n'uburyo cy'ubwitabire bw'abaturage na organization kubavana mu mirenge aho batuye kongera kuba batashye, byose ngo byari biteguye neza. Nibina dushobokira abagenzi bacu bari hanze bashobora kuza kuduhereza icyo abaturage batekereza n'akavura ka reka gwe by the way cyane iteka bavuga ko ari umugisha kavura kaguye mu muco nyarwanda cyangwa abantu baba bakiteguye kuri mu matariki kuri assumption ya kavura nonoko kaguye rwose. Nahise mbona inkuba mu gihe abaperezida benshi babonaga ko indege ziri gufata ikirere ari Kanombe, imirabyo nayo yari imvura nayo rwose mu masaha ine saa tanu biraguye. Bya bintu birimo umugisha. Urakoze, bya bintu birimo umugisha. Tugaruke ku nkuru yaranze umunsi w'ejo, mu kanya gato turagaruka, ntujye kure. Kagame Paul, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Tariki 11 Kanama 2024 yugiye kuba umunsi w'amateka ku Banyarwanda biganjemo miliyoni zisaga ebyiri z'abari batoye bwa mbere. Ni amahitamo yaje ashimangiye n'intsinzi y'amajwi 99% n'ibice 18% y'umukandida wari waratanzwe n'umuryango wa RPF Inkotanyi, nyakubahwa Paul Kagame. Iyi ntsinzi igaragaza igisobanuro nyakuri cyo gukomeza urugendo rwo kubaka igihugu mu nzego zitandukanye, by'umwihariko umutekano ukaba ishingiro ry'ibanze. Mu ijambo Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagejeje ku bitabiriye uyu muhango wo kurahira, yagaragaje ko amateka y'u Rwanda mu myaka 30 ishize atanga icyizere ku bazaza harwo. Over the past three decades, what Rwandans have managed to accomplish is even more than we expected. Muri imyaka 30 ishize Abanyarwanda twageze kuri byinshi birenze n'ibyo twatekerezaga ko bishoboka. No kubivuga mu magambo ntabwo byoroshye urebye aho twaturutse. Amateka yacu mabi yakongeje muri buri wese ikibatsi cy'icyizere, kudacogora no guharanira ubutabera buca karengane. Uyu munsi abo ni bo Abanyarwanda turi bo. This is who we have become. Inare! Ku ngingo y'umutekano cyane cyane wo mu karere u Rwanda ruherereyemo, umukuru w'igihugu yavuze ko amahoro atagerwaho igihe cyose uruhande bireba rudakoze ibisabwa, kandi ayo mahoro ari ingenzi cyane ku Rwanda. Peace in our region is a priority for Rwanda. Amahoro mu karere kacu ni ingenzi ku Rwanda, nubwo yagiye abura by'umwihariko mu burasirazuba bwa Congo, kandi amahoro ntashobora gutangwa n'uwo ari we wese nuko yaba akomeye kose. Igihe uruhande bireba rutarimo rukora ibikenewe gukorwa, bitari ibyo imbaraga z'ubuhuza zashyizweho n'abayobozi b'ibihugu bigize akarere ntizishobora gukora uko bikwiye. Without that, the sincere mediation efforts by the mandated regional leaders cannot work as intended. Perezida Kagame kandi yashimangiye ko ubusugire bw'igihugu ari ihame ntanyeganyezwa, bityo ko ntawe ukwiye kugenera igihugu imibereho cyangwa icyerekezo cyacyo uretse abaturage bacyo ubwabo. This is a time to reflect on the kind of world we want our children to live in. Ni igihe cyo gutekereza ku isi dukeneye ko abana bacu bazaturamo. Nk'abatuye isi dufite byinshi duhuriyeho kurusha uko tubitekereza. Ntibivuze ko dukwiye kumvikana ku bintu byose, ariko dukwiye kubaha amahitamo ya buri wese. Dukora ibyo dushoboye mu budasa bwacu. Nta mwanya ufite uko wabigihanganye kose watuma ushyiraho icyerekezo cy'uko abandi bagomba kubaho. There is no longer room
for the powerful to impose their vision about how others ought to live. Aho ni na umukuru w'igihugu yaheriye agaragaza ko ntawe akwiye gushyiraho amasomo y'imiyoborere n'imibereho y'uyu mugabane wa Afurika. We Africans are people who have consistently fought injustice. Twe abanyafurika turi abantu bakomeje kurwanya akarengane. Ntabwo dukeneye amasomo ayo ariyo yose yuko twakora ibyo. Nk'undi muntu ari we wese, icyo dushyize imbere ni ukubona abaturage bacu babayeho batekanye kandi bafite ubuzima bwiza. What matters most to us is to see our people living safe, healthy and dignified lives. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umuhango w'irahira rya Perezida Paul Kagame kandi witabiriwe n'abakuru b'ibihugu 20, abavisi-perezida 4, abaminisitiri b'intebe 2 ndetse n'abayobozi mu nzego nkuru z'imiryango mpuzamahanga n'ibihugu. Ukaba ari umuhango wasusurukijwe n'akarasisi k'ingabo na polisi y'u Rwanda ndetse n'itorero ry'igihugu Rukerereza. Adam Squizera, Televiziyo Rwanda, Kigali. Aram Squizera arakoze atwegeranyirije umunsi w'ejo ibya uranze. Paul Kagame nyuma yo kurahira ijambo yageje ku baturage ririmo umurongo nafashe uvuga ngo uku niko kwisanze, uku niko tumaze guhinduka. Ibyo abivuze mu myaka 30 igihe iki cyari igihugu gitangwaho urugero rw'ibyananiranye. Subiremo ngo cyari igihe igihugu kiri gutangwaho urugero rw'ibyananiranye. Umunsi w'ejo ati uku niko twaje kuba kandi byose biva mu byo twiyemeje. Michel Gitondo kiza uramutseho. Yes. Ndabizi waryamye nyuma. Kandi wakoze baguhaga kawa kuko nyi. Urakoze. Nandi kuvuga nti mu myaka 30 ishize cyari igihugu Radio Vatican, BBC, RFI bose bari faringa nk'igihugu cyane cyananiwe. Aho byose byasenyutse. Iyo giye kuri internet amashusho yagiye afatwa na AFP cyangwa se n'ibindi binyamakuru byo hanze. Bonira stade yaririmo ibirago, dusafuriya, imyotsi, inkomere. Ejo Paul Kagame ati uko niko twaje kuba kandi ntago tuzasubira inyuma. Ejo ari muri stade. Umunsi w'ejo wawubonye ute mu magambo nk'atanu abyegeranye. Uzawubwira ute umwana wawe? Murakoze muri mwakoze no kudutumira umunsi w'ejo uko nawubonye ni umunsi w'amateka. Nanditse kuri Twitter it's historical. Ni umunsi w'amateka. Ubwo yuvuze ngo umwana wanjye nzamubwira iki, nuko icyo nabonye nabonesheje n'amaso yanjye ariko nari nategereje kuko numvaga uku kurahira gufite ubudasa. Yurebye abaperezida 22 ukareba aba vice president 4 ukareba aba prime minister 2 ukareba head of delegates abantu abaperezida abantu bazanye nabo ukareba n'ijambo umukuru w'igihugu yatugejejeho rikomeye cyane ukareba abantu bitabiriye amasaha bahagereye ukareba uburyo abantu bari babukereye kiriya cya igisobanuro n'icyo naganiriza umwana wanjye nuko nta kidashoboka. Urebye ayo mateka uvuze mu myaka 30 iriya stade ukuntu yari imeze, yurebye amafoto ukareba na y'ubu ngubu ariko ukibuka ko na Beneri nta n'igiceri cyari kirimo. Amafaranga yose abari bafite leta bari bamaze kuyajyana
ukareba ko n'abaturage ntibari bahari bari bamaze kujyana nabo hafi miliyoni 3 z'abaturage bambukiye hariya hakurya ikintu mbajije cy'umwana namubwira namubwira ko yufite ubuyobozi bwiza yufite abantu bakunze igihugu namubwira ko byose bishoboka koko nyakuba perezida wa Republika yatweretse ko byose bishoboka ndetse atwereka ko umugabane wa Afrika ufite ubudasa Maurice ugiye kureba wabona ko abaperezida baje benshi abaperezida ba Afrika iki ni ikigaragaza ubumwe kwiteza imbere ubufatanye urebye n'uburyo gushyigikirana ukareba uburyo bose baje ukareba harabaharaye buri umukuru w'igihugu kugyanga arare mu kindi gihugu agire uruzinduko rw'iminsi ibiri cyangwa se itatu hari nabaje yeguwe munsi ariko hari nabagihara ubu ngubu bataragenda Maurice uriya wari umunsi w'amateka n'umunsi w'amateka icyo nabwira umwana wanjye nuko tugomba kumenya ko iki gihugu ari cyacu mu myaka 30 ishize ariko turimo turareba noneho 2050 nabo kugira ngo abana bacu bagire uruhare muri iyi myaka 2026 yo kugira ngo tugere muri 2050 umukuru w'igihugu yakomeje kugarukaho ko dukeneye ubukungu buhamye dukeneye iterambere kandi yakomeje kugenda bivugaho muri campaign hose aho twagiye amajyambere ubumwe bw'abanyarwanda iterambere ibyo rero byadusizemo ishusho ikomeye twari turi hari ariko turi ku masomo akomeye cyane amasomo akomeye natwe ari mu kutwigisha ko muri iyi manda y'imyaka 5 guhera uyu munsi bigize neza ko uyu munsi ari konje ariko mwadutumiye kugira ngo ntituyifate nka konje uhubwo ture turi mu ngamba kugira ngo turebe ko dushobora gutanga umusanzu wacu mu iterambere ry'igihugu cyacu ariko Maurice umunsi wejo wari amateka ni amateka ku Rwanda na amateka kuri Afrika na amateka ku isi hose na amateka ku isi hose urebye ibyabere hari ahantu Pasco mushira aravuga ati na amateka ubu muntu uri Helsinki Finland Helsinki Helsinki arabifata ate ni igitangaza kibishoboka ku mugabane wa Afrika ntabwo nge ndibo bivuge mu bundi buryo kuko ibyinshi nyarwaye ko yarabivuze ariko genda ndibanda kuri uyu mugabane wacu wa Afrika aho abadukoroneje abakomeje kudukoroneza mu buryo bumwe cyangwa ubundi n'uyu munsi kuko iyo uvuze Uburayi iyo Helsinki uvuze za Finland za London ukonje yego aho hariya hose ibihugu byinshi byose ntubone bibize hano bivuga ngo baratanga ngo bari ni partners iyo partnership ububa ku bundi ni ishingiye ku gukomeza gusahura Afrika no kuvuga ngo bo bafasha Afrika bayigira nk'umurima ariko rimwe na rimwe udakenewe no kuhirwa ahubwo bavuga ngo ugomba gushyiramo abantu bafite akavuyo bagahora barwana baga niyo mpamvu bazanye n'icyitwa demokrasi by the way kuko demokrasia ishingiye ku burengerazuba bw'isi ni demokrasi bakubwira ngo ni amahitamo ya benshi ariko ayo mahitamo ya benshi yagera ku gihugu nk'u Rwanda bavuga ngo abaturage hafi 100% bahisemo umukuru w'igihugu bose bagiye mu matora bati iyo ntabwo ari demokarasi none se ko bavuze ngo ni amahitamo ya benshi kuki none se kuki ushaka ahubwo ko biba hahandi 41 kuri 49 noneho 51 akaba ari uyobora noneho akaniharira imyanya yose muri mu mitegekere y'igihugu bikarangira babandi 49 bahejwe kuko ntabwo bari bashyigikiye wa muntu icyo gihe biteza conflict ni nacyo baba bashaka kugira ngo Afrika ihore muri urwo ntabwo ari Afrika gusa buriya n'ibindi bice by'isi muri Latin America muri Asia niko babyubatse ni kugira ngo ako kavuyo gahoreho biborohere gusahura now uti babibonye bate babonye ko muri Afrika
hari ahantu abantu bashobora gukora mu buryo butandukanye bakaba bakubaka igihugu bakagera ku rwego cyangwa kuri standard ziganisha aho bari cyangwa mu mikorere imwe n'imwe ahubwo bakaba babasumba kuko ntabwo mbivuga gutyo mu magambo ariko n'abanyaburayi ubwabo ngira ngo hari benshi wagiye uvugana nabo hari ibintu bimwe babona mu Rwanda bakavuga bati bini wacu ntabwo bibayo hari umunyamakuru tuzindukira rimwe na Nairobi we abari mu gitondo muri radio na televiziyo ariko tweet ya mbere yavuze ati mureke abanyakenya mureke gukomeza kwigiranya na Kigali muvuga ngo nganana nakuru mushyira ibirenge hasi twige badukosoye ngo n'umunyamakuru muri Kenya mu gitondo rwose mu kandi yaba n'abaturanyi hano mu burengerazuba hakurya y'ikivu babitekereza ko harimo bamwe babitekereza uwo munyamakuru avuze gutyo mita nibuka ko Samuel Rutejo wundi yavuze ati banyakenya mwambabariye byibura tugashyira hamwe Jomo Kenyatta International Airport itwikiriwe n'ihema ngo hari ihema ryubatswe hashize imyaka ingenge ngo ryari temporary none ngo ryari temporary byabaye ibya byabaye permanent mwatubabariye tugateranye tukumvikana ko guhangana gutyo bitari budufashe kugira icyo tugeraho kandi ejo nawe yari ahari Ruto na ari mu bakiriwe n'amashyi cyane rwose bavuze ko igihe nduhungireho yavugaga ko Ruto nawe ahari yahagurutse bamukomeye amashyi cyane akarere muri rusange mubona ishusho ivuye Kigali atanga ikihe cyerekezo nagahinda ntabwo ngiye ndi buvugire kuko u Rwanda rwo rukora ibyo rugomba gukora ako gahinda ndimo kuvuga nuko abo barimo kuvuga abanyakenya urimo kuvuga bo bahitamo ahubwo no gusenya ibyari bigezweho niba umukuru w'igihugu araje ashatse gushyiraho umurongo ahubwo bibaye ikibazo nawo igihugu cyari cyo cyose kidashyize hamwe ngo cyemere gufata umurongo umwe umuntu umuyobozi abumwe atanga umurongo niba mwaramuhisemo mu mureka kore muzamubaze mubona hari ibyapfuye koko nawo akizeho ibintu kugira ngo hagire igihinduka mu gihugu ahubwo muhisemo kumurwanya mwese cyangwa muhisemo akavuye kuguterana ni muri ka kavuye ngo muri ya myigaragambyo ngo uburenganzira bwanyu nibyo ntago mbihanga ko mu mateka y'igihugu tuvuge nk'abo baturanyi baruvuze ba Kenya kimwe n'ibindi bihugu byinshi hari uburyo hagiye habaho systeme y'abantu bamwe gusa bihariye ubuyobozi uretse no kubwiharira ariko bakora nabi ushobora kubwiharira ukora neza ariko barabwihariye noneho baragenda bubaka nka empire ku buryo umuturage cyangwa rubanda rwa giseseka nta kintu abona mu myaka 60 n'indi ishize igihugu cye cyagezeho tuve muri Kenya gato hari ibihugu nka Djibouti na Somalia ihembe rya Afrika bose bari bari i Kigali Djibouti yaduhaye ubutaka biriya bihugu byifashe bite tubafite izihe nyungu murakoze muri uba no mu bintu bya shipping cyane rwose cyane iyo ugiye kureba ukareba aba perezida uburyo batumiwe iyo urebye East African Community ureba ko Kenya yaje Tanzania yaje South Sudan yaje Uganda bohereje vice perezida ukareba ibi bihugu uburyo bishyize hamwe ariko noneho n'uyowe East African Community nawe yaje icyo ni kimwe iyo urebye SADC ureba SADC yaje koko yuri mu kureba Afrika ureba regional blocks regional blocks umunani ariko urebye uburyo hagiye hatumirwa buri regional blocks hagiye hava aba perezida urebye SADC harabavuyeyo urebye bita ECAS ECAS Central Africa za Mozambique urabona harabavuyeyo urebye ECOWAS ariko warumbaje urebye muri ubwo Afrika Djibouti muri Djibouti Djibouti urabivuze Somalia urumva buri region bagiye bafata kugira ngo batumire abo baperezida kandi baraza ariko mbaje no ku butaka dufite Djibouti hari buriya butaka usibye nahari ariko twabuhawe na Dar es Salaam tubuhabwa Mombasa tubuhabwa Congo Brazzaville hari ubwo twahawe Mozambique hari ubwo twahawe na Central Africa
ariko noneho ubwo butaka burahari ariko buno bwa Egypti harukuru muri strategic ikibazo dufitemo nahoze ndi mu kuvugana n'abayobozi babishinzwe abayobozi babishinzwe bari mu kuvuga ko bagiye kuba bubatseho nibura icyo bita dry port na ariko nibura babanze boarding house kuburyo hariya ni ni kunyanja ibicuruzwa byacu bije bivuye mu Bushinwa cyangwa bivuye nahe bikabanza bigatungukira hariya uburyo dufite nonaha nubwo indege kugira ngo indege zibukure hariya ibuzana i Kigali ariko hariho inzira nziza yo kugira ngo nibura harebe kubundi buryo buzabone uburyo nyabwo burambye nuko twazagira gari ya moshi buriya ni ishobora gutuma ibintu bishobora koroha buriya butaka tukabubyaza umusaruro neza ariko nanone muri politiki cyangwa se mu mikorere muri diplomasi urumva ubu ngubu tugira poti tukagira Dar es Salaam tukagira Mombasa buriya hashobora kubaho ibyiza cyangwa hashobora kubaho ibibi ariko nibura urabona ko dufite icyo bita kwizigamira dufite cyangwa se kwiteganyiriza nuko dufite Egypti dushobora gukura no kuvuga rero nimba twarahawe buriya butaka umukuru w'igihugu akaba yaje mwirahira erega hari ikintu tugomba kumenya buriya buri mu president waje kugira ngo ashyigikire mugenzi we muri iyi myaka 5 hari ibikorwa byinshi nahoze ndeba usibye no gushimira nyakuba president William Ruto agashimira na president wa Angola ariko na nyuma yaho harabo yakiriye mbere nko wa Zimbabwe barahura nyuma yaho harabo yagiye ahura nabo nawe rebe igihe twashoreje kandi bamwe bagombaga gutaha yagiye ahura nabo so icyo warumbajije twebwe muri logistics cyangwa se muri shipping nkuko warwo bivuze ari ya namahirwa akomeye cyane ariko tugomba gukura mu magambo muri ibi bintu tumaze imyaka igera nko kuri 7 ubwo butaka twarabubonye okay ishobora no kubirenze ariko kuva 17 twa nyakuba president wa republika amaze gutorwa ibi bintu byagiye biganirwa ibi bintu rero bisaba ko private sector yaba ari y'u Rwanda yaba ari ya Kenya yaba ari ya Tanzania yaba ari hari private sector zigomba kwishyira hamwe koko private sector nibo bafite amafaranga ni nabo bafite n'ingwate bashobora gutanga muri banka kugira ngo zibahe amafaranga ibi birasaba ko ubu butaka buri Dar es Salaam tudahora tubuvuga ngo twarabuhawe tudahora tuvuga ubutaka ngo twahawe bwa Mombasa no muri iyi myaka 5 kandi imyaka yo kuvuduka yo gukora cyane mbabariye ariko nabahana amahirwe abazakora muri iyi myaka 5 hasaba mu muvuduko tugomba kuva mu bintu by'amagambo gusa guhora tuvuga ngo dufite ubutaka ubwo butaka butubyariye iki ubwo butaka tubufite iyihe gahunda imyaka ishobora kuzagerana na 50 tuvuga ngo twahawe ubutaka twabaha ubutaka ubwo twahawe Congo Brazzaville turimo turabubyaza uwe musaruro ubwo twahawe Central Africa hektari 2000 turimo turazikoresha iki wenda abakozi ishyano babaze gukoresha nk'ibihumbi 20 ubwo twa Mozambique bimeze gute hanyuma se Zimbabwe nayo ko yaduhaye turimo turabukoresha iki mu kintu mbaje kinakomeye cyane Egypti ubutaka dufite nubwo nkubwiye ngo ababishinzwe ministeri in charge bambwiye ko bari mu kubikoraho kandi twizeye mu minsi itari yakure ko nibura habe hari icyo bita bonded house ariko nago bihagije ko leta birasaba ko abacuruzi aribo private sector baba ari u Rwanda baba n'ibindi bihugu bagomba kuganira noneho na za leta kugira ngo turebe ko ibi bintu bibyaza umusaruro naho tuzahora buri gihe tuvuga ko dufite ubutaka ubwo butaka tubyaza umusaruro bakabaye bwinjiza umusoro bakabaye butanga akazi bakabaye butuma tugira expertise abantu bakora kuri port natwe nubwo twajyaga twita u Rwanda ko ari landlocked ariko ubu ngubu ni landlocked koko iyo uri mu Rwanda bishobora kukorohera kujya mu bindi bihugu bya Afurika kugira ngo ucuruze aya mateka rero ubutaka dufite buriya burimo buratufasha kugira ngo pan-africanism yaguke koko ubwo butaka niba tumaze kububyaza umusaruro abana b'abanyarwanda bazaba baraho ngaho bakorane n'abandi bitume bafunguka no kugira ngo bakorere hano urakoze parce que urebye imyiteguro y'ejo protocol gutegura umutekano mu gihe u Rwanda ruri gushyira imbere cyane bijyanye n'inama nk'ubukerarugendo bundi ushobora kwinjiza gatubutse hari icyizere bitanga urebye amashusho yagaragaye ku munsi w'ejo turabona Olympique Nyafurika itegurwa i Kigali Formula One bitangiye kuvugwa hari ama event aremereye ubona ashobora gutegurwa i Kigali ashingiye ku biba byagaragaye nko ku munsi w'ejo
nta kitazashoboka muri iki gihugu niko ndongera kubivuga yego kuko igihe cyose tukiyobowe n'ubuyobozi bwiza nizere ko na kuko perezida Kagame we yatanze umurongo iyi ni manda ye y'imyaka 5 izakuri isho iri renewable once yego no kuvuga ngo rimwe gusa nibwo yemerewe kongera kwiyamamaza nyuma yaho rero dukeneye kubona RPF yashinze imizi mu kubaka ideology cyangwa icyerekezo n'imitekerereze iyobora igihugu ikuramo abandi bantu bashobora gufata inkoni ya perezida Kagame bagakomeza imbere now ibyo byose uvuze uyu munsi ntawate n'aba perezida benshi ejo baje mu Rwanda nyuma y'imyaka mike baheruka hano wenda tuvuge nko mu myaka 3-4 baje mu birori kuri stade amahoro urwo ni urugero rumwe tuvuge nko mu kwibuka 2020 kwibuka 2025 ubwo turimo yego uko basize stade amahoro cyangwa kare ya gace kose muri rusange ntabwo ariko bagasanze icyo ni ikintu gikomeye cyane mu kugaragaza ishusho y'igihugu gifite ubushake n'umuvuduko udasanzwe mu iterambere mu gihe abandi usanga bamaze bafite igikorwa remezo bamaranye imyaka hafi 60 cyangwa inarenga nta kirahinduka buri kugiye ugasanga ni kimwe turashimira Imana ko mu byo u Rwanda rukora hari nibigenda bituma n'abaturanyi bamwe na bamwe ariko ubwo ndavuga abaturanyi bifuza kugira ibihinduka bagira ibyo bakora ukabona ko mu byukuri hari ikintu kigenda gihinduka mu karere now u Rwanda rushobora kwakirana na twavugaga cyane cyane iyo ngira ngo ni ibintu byoroshye cyane kuba twayakira twongereho ubushobozi gakeya cyane kuri stade dufite uyu munsi ariko nakandi birashoboka ikindi cyakoroha ni ukuvuga ngo mu karere stade uko zigenda ziyongera dushobora no kwiyoganiza hamwe na Tanzania tufate urwo ni urugero tukavuga tuti u Rwanda na Tanzania barakira kane uyu mwaka n'imyaka iri imbere noza kuki bitashoboka niba n'ibindi bihugu mu karere byubatse za stade n'u Rwanda rukubaka stade zindi ziyongera kuri stade amahoro kuki tutakwakira igikombe cyise birashoboka cyane kuko uyu munsi turavuga igikombe cy'isi kigiye kuzaba kikakirwa n'imigabane igera muri 3 kigakinirwa mu migabane irenga 3 actually niko nabivuga kuko na twavuga Asia ugafata Latin America cyangwa America y'Epfo y'Amajyaruguru na Afrika kuko hari imikino imwe n'imwe izakinirwa muri Morocco yego now ibyo byose ni icyerekezo gishoboka igihe cyose ufite igihugu gitete uyu munsi ndabivuga kubera ko ubukungu bw'u Rwanda bwabaye defined yuko bwubakiye ahanini cyangwa igice kinini cyubakiye kuri service ni ukuvuga rero service igomba gushyirwamo imbaraga nk'uko twabibonye igenda izamuka iyo serivisi cyangwa ubukerarugendo nanone buza bugashingira ku mahoteli n'ibikorwa by'imikino n'imyidagaduro ibingibi byose ni icyerekezo kikwereka ko mu myaka yindi 5 iri imbere hari ibikorwa remezo byinshi bizaba byazamutse ku buryo uyu munsi tubona ishusho ya Kigali ariko mu myaka iri imbere 5 ushobora gusanga ibindi ibyo turimo kubona uyu munsi bitandukanye ejo bundi twarimo tubona inyarukira hariya mu mujyi wa Kigali ama etage turimo kuvugiraho turayazi ariko ejo bundi aha hari etage ebyiri twin towers zizazamurwa na Equity zifite uburebure bwa financial centers yes ufite amagorofa 25 muri Kigali ntabwo birabaho nubwa mbere tuzaba tugize amagorofa afite ubwo burebure icyo ni ikintu gikwereka ko mu myaka mike iri imbere effort cyangwa n'imibanire kuko ibi byose dukora nyarwa yahoze avuga ibya private sector ariko twemere ko private sector yacu cyangwa yabo nawe akiri harimo iracyafite intege nkeya iracyarimo kwiyubaka ngiye ntabwo mbaveba cyane yego harimo ubushake bukeya wenda bwo no kwitinya
ariko mu byukuri navuga ko rurimo mu myaka mike tunyuzemo byibuze hari ikigaragara hari ibikorwa byagiye bikorwa na private sector uyu munsi ku buryo bushimishije bwerekana ko mu byukuri barimo kugenda batanga uruhare rufatika mu iterambere ry'igihugu bafatanyije cyangwa twavuga bya bindi private public partnership PPP ubwo ni ukuvuga ngo ukerekezo cy'u Rwanda rero kira dushingiye no kuri diplomasi uyu munsi wari urimo uvuga abakuru b'ibihugu baje ariko wibagiye ko umwami Muswati yaje ari kumwe n'umugore baragiolina baje bari kumwe n'abagore buriya ni ikintu gikomeye cyane ntabwo yaje wenyine nka perezida aje nkuje muri state visit sinzi niba ubyumva neza Michael ari state visit akaba official visit yego hari umuntu ukundi modoka wanambiye ati uziko Muswati ari umuntu wari uri mu modoka ihenze ni limousine ye ngiye nsanga koko ni ndende Eswatini tubanye gutana muri Afrika mu bijyanye na Pan-Africanism kiriya ni igihugu gifite amateka ariko twese tubaze tuvuge no kuri iyo modoka twese yadutangaje nayo nicaye n'imbere neza ku buryo nayirebaga neza hari nabo twavuze batabya batirahari batirahari ahangaha bati ati nubundi muze yajya yigendamo bati mwibanze mureke ni mwitore mu byukuri kiriya ni ikintu kiba gikomeye umuntu nk'uko bivuze kuza akazana n'umugore we erega buriya umubano ni nawe nduhungire yavuze bwa mbere cyane buriya umubano nago bisaba ibintu byinshi buriya practically hari ibintu byikora byonyine ukabireba umuntu uhagurutse ubwumbajije umubano wacu wa Afrika na Eswatini iki ibyo byonyine bigaragaza nimba umuntu agutumiye muri abavandimwe mukundana mwemerana nibyo wari uri mu byose bituma ushobora kuboneka mu buryo tubanye neza kandi mu byukuri biranagaragara muri diplomasi ariko biranagaragara no mu bikorwa nk'uko umuntu yagusuye akazana famiye yose icyo ni ikintu kiba gikomeye ariko noneho ukaza buriya iyi modoka yakoze izina hari ahantu yakoze izina ni ya Togo ya Swatini bamaze gutambuka yatambutse ukazana nayo tandukaniyeho ni ndende ingufi yayo ni ndende ingufi zo turazifite hano ariko ndende nago mu byukuri twahita uyifite ibyo ngibyo ni ibintu biri mu cyubahiro bahaye umwami yego ni cyubahiro bahaye umwami ariko noneho nawe yagihaye umukuru w'igihugu nyakuba Paul Kagame erega ni ibintu twakoze mu byukuri reka tunamufeliste tunashimire n'Imana ko agiye kongera kutuyobora iyi myaka itanu kandi mu byukuri ubona abaturage babikunze Eswatini ngiriya niyo wavuga iyo ngiriya reba iyo modoka yego ureba uburyo yinjiye hari ahantu muri iyi stade ariko iyi stade nayo ni nziza Maurice iyi stade ni nziza ariko kutavuga iriya buriya buryo bakoresheje ibyatsi ntago byagaragaye ni ukugira ngo turinde ibyatsi byacu babifunze n'icyo ariko ni itapi bafunzeho ni itapi yo mu rundi rwego kugira ngo ubwatsi bwacu tudasoza kandi umunsi koko erega tugomba kuvuduka tudasoza kandi uriya munsi tujya gusana ubusitani bwacu iriya buriya wari uri mu kuvuga mu gutegura amanama ibyo ni bimwe mu bimenyetso garagaza aho u Rwanda rumaze kugera mu gutegura ni nabyo yari ari mu kuvuga ko tutagoma no kugira impungenge mu Rwanda ikintu icyo ari cyo cyose urebye abana b'abasore n'inkumi bari muri protocol uri mu kuvuga bari mu gutegura ziriya modoka ukuntu zazaga zikurikiranye buri muntu yagombaga kuba afite imodoka imwe iri imbere uyu mukuru w'igihugu irimo iraza inyuma ariko hari iyindi iri imbere ikiriyaringa ibyo uburyo biba byateguwe n'uburyo zinjiye n'uburyo ziri mu gusohoka n'uburyo ariko kandi nanone buriya namwe muba mwagize uruhare rukomeye cyane kugira ngo nibura n'abantu babandi uvuze bari Finland bari mu Bwongereza bari muri Amerika bacu babadiso bari hehe bakurikirana uyu munsi so icyo warumbaje cya mbere kiriya cyo kirigaragaza Eswatini kirigaragaza umubano dufitanye kirigaragaza uburyo tubanye icyo ngicyo nago bisaba ko tunasobanura byinshi harimo ubuntu Madagascar hari ikintu nshaka kongeraho buriya mu rwego rwa diplomasi hari igisobanuro gikomeye urebeye representation y'ibihugu yego ibihugu byinshi
byagiye byohereza tuvuge nka perezida cyangwa delegation ego ikomeye yo ku rwego high level ba ariko ntaza ari we ari nka perezida gusa akazaho aha uvuze perezida wa Tanzania kariwa mperaho yego yaraje ariko ku rundi ruhande haje nuhagarariye cyama cya mapinduzi ah CCM now muri Uganda haje uhagarariye cyama cya mapinduzi nani uhagarariye NRM ahagarari hari nuhagarariye UPDF General Muhozi yego hari na vice president uriya mudamu yego now abo ba iyo representation hari ikintu gikomeye cyane cy'ubushuti bigaragaza ufashe urwego rw'umutekano ufashe urwego ufashe guverinoma the executive urangije ufata n'ishyaka riri ku butegetsi ubushuti bafitanye n'ishyaka riri ku butegetsi cyangwa umuryango RPF yego South Sudan byari uko nguko perezida yarahari hari n'uwaruhagaririye SPLM aha now ibi byose ntabwo ubwo ntanze ingero nkeya kuko na za Kenya bose bari bafite abahagarariye nyuma naje kubona na Odinga uvuze Kenya nibuka ko nabonye Odinga mu gusoza ibirori very good iyo urebye rero iyo diversity mu muri representation y'ibihugu hari iki sobanuye cyane mu mibanire y'u Rwanda n'ibihugu bitandukanye cyane cyane bya Afrika kuko ejo wari umunsi wa Afrika kurusha uko twavuga ku isi hose ngira ngo no mu ijambo rya perezida turaza kurigarukaho ryari ririmo ibice navuga ko ari bibiri yes harimo igice kireba u Rwanda nk'u Rwanda harimo n'igice kireba karere na Afrika muri rusange ariko anatanga ubutumwa ku buryo abumva ko bafite imbaraga ku rwego rw'isi bagomba gufata Afrika bagomba kwibagirwa ko ibihe byabayemo cyangwa bagomba kugenda basibamo bakumva ko Afrika ari partner aho kugira ngo ifatwe nka koloni cyangwa igihugu nk'ibihugu biraho ngaho abantu bagomba guhamabwiriza kuko bumva ko bafite intege nyinshi cyangwa bafite imbaraga abandi bakabiyoboka kuko bishakiye so anagaruka ku kijyanye n'urubyiruko rwa Afrika kuba rugenda rushaka impinduka ati koko bafite legitimate demands zimwe na zimwe tugomba kumva kuko n'urubyiruko nirwo rugomba kudrivinga Afrika y'ibihe biri imbere yego izo zose ni needs zigenda zigaragara yagarutse ku kijyanye na karere ngira ngo yaravuze ati uko wowe uri we wese ntabwo ushobora kwibeshya ko ushobora gufata abaturage runaka ukabambura uburenganzira bwabo bushingiye ku bwenegihugu ukumva ko bizakugwa amahoro ubwo ngire ngo message aho yari yerekejwe urabyumva yego arongera aravuga ati Afrika tugeze igihe aho tugomba gutekereza turimo kubaka iyihe Afrika cyangwa ibihugu kubo tuzakubiragano bizadukurikira umuyobozi wese ubwo twarimo tubivuga kuko uribuka bamwe mu bayobozi baje baturutse nko muri especially muri West Africa bagiye bakora impinduramatwara muri biriya bice baba generali burubyiruko ubona ko barimo kugenda bahindura imibanire ya Afrika na biriya bihugu n'imitekerereze yuko Afrika igomba kuba yubakitse ishingiye ku banyafrika ubwabo so ibyo byose bikwereka uburyo u Rwanda rugenda cyangwa imitegekere y'u Rwanda igenda iba imbarutso y'impinduramatwara ku mugabane wa Afrika nuko kwitabira urebye bariya abantu bose bagiye baza ni ibihugu byinshi ubona ko bifite umuvuduko cyangwa ubushake bukomeye cyane mu guhindura imitekerereze n'imiyoborere ya Afrika Michael mu byukuri hari ikintu yaravuzeho kandi tugomba no gutindaho yego ikintu cy'amashyaka akomeye ishyaka rya Angola reba Angola uburyo iyobewe yego ariko ishyaka ryaho yego rikaba ryaje sekuritari akaba yaje ibi bintu RPF reka noneho tubanze tubivuga RPF imaze kuba ubukombe yurebye ubushinwa ishyaka ry'ubushinwa kugira ngo rize irya South Sudan ararivuze irya Uganda ararivuze
Tanzania yararivuze kandi buriya cyama cy'amapinduzi na NRM hari amateka bafite ishyaka ryo mu Bushinwa buriya turyigiraho byinshi tudakorana byinshi ariko Maurice muri diplomasi twebwe nyakuba Perezida wa Republika yabikemuye neza yurebye Moussa Faki ni nayo mpamvu wumva ko na Moussa Faki ubu ngubu manda ye irimo irarangira ariko Moussa Faki urebye ukuntu yarahari no muri bamwe mu bakandida biyamamaje akaba yarahari ni ukuvuga yurebye muri francophone ukareba mushiki wawe ukuntu yarahari no kandi francophone wibuke ko ibihugu bimwe bya Afrika bivuga igifaransa so ni ukuvuga urebye uburyo banamubwiye ngo asuhuze ku baturage ukareba sa ukareba stadium yose ukuntu yari imeze mushiki wabo bamwakiriye Moussa Faki ukareba ukuntu yarahari ariko ukareba na depute we Monique Dr. Monique Sazabaga nawe yaje n'ukuvuga dekanyereho ntabwo ndibuvuga ndashaka kongeraho nakantu kabahoze ari abaperezida b'ibihugu yego basangiye na Haile Mariam wa Ethiopia ndetse na Ethiopia yohereje na n'uhagarariye ishyaka riri ku butegetsi ariko impamvu nari mvuze Obasanjo wenda reka ndangize noneho urangize Obasanjo afite amateka akomeye cyane buriya Ethiopia dufitanya amateka akomeye cyane n'u Rwanda ariko narapye kandi bikaba ubu so n'ukuvuga deba muri Nigeria gufata umuntu w'umusaza nkuriya nahoze ndeba imyaka arimo akaza mu ndege yageze no ku kibuga mbona niwe wifatiye igikapu niwe ukizanye ubona ko diplomasi y'u Rwanda kandi yobowe na nyakuba Perezida wa Republika imaze kugera ku rwego rukomeye cyane navuze ko tuvuga ku bintu by'amashyaka buriya birakomeye gutumira ugatumira amashyaka kandi amashyaka akomeye muri Afrika amazi igihe atigeza nyeganyega amazi igihe ayoboye ukayatumira akaba ikintu Obasanjo yavuze cyo kuvuga ngo natwe twayoboye ibihugu bikomeye ntago twabisize nk'uko Rwanda rumeze kuri ubu ngubu nibyo cyangwa nibyo bamuhimba ya erega biragaragara none se bariya nabasaza bavugisha ukuri yego nabasaza babayeho kandi uyu mugabane ni wabo barawumva Buffett nawe ngo yageze mu Rwanda yabwiye umukobwa ngo abone igisubizo kibishoboka erega hano ibingi bibi byo nakubwiye unambaza mbere twabonye ko konya kwa Perezida wa Republika yatweretse ko ibintu byose bishoboka nimba a failed state muri 1994 tukaba turi mu 2024 kikaba ari igihugu gishobora guhuza isi yose isije hano umutekano buri hari ikintu gikomeye cyane ariko uzu muntu uhuza ibihumbi 40 Maurice buriya kuri stade uziko nabantu batari bafite baji nabantu batavuye mu turere umuntu wazindutse nk'umuturage akaza uziko nabo babashije kwinjira batatumiye umuntu yarazaga ati yewe ngomba kuza mu irahira rya perezida urwanda protokola aho mwinjiraga harameze gute hari umutekano waruhari ariko umunyarwanda wese waje ngo akeneye kuza mu irahira yinjiye icyo ngicyo abantu bakava muri stade nta incidence n'imwibayemo nta waguye nta wakomeretse wakiriye abakuru b'ibihugu nkabiriya bakarinda bata buriya turi tuvuga diplomasi ari ku mutekano w'u Rwanda urebye bari abasore n'inkumi bari hari imbere kuri parade ukareba bari bambaye warebye uburyo bambaye na n'indege uburyo zanyuzaho ngaho icyo cyonyine nacyo gitanga amasomo kubwira abanyarwanda ngo turakomeye turashyigikiwe dufite umutekano dufite ubuyobozi dufite diplomasi dufite iterambere koko hari ahantu iyo hageze uziko naho hamaze kumera nk'uko tuvuga ngo mu cyanya cy'inganda usurareba Big Arena ukareba stade ukareba Petit Stade ukareba urahagera byonyine nyijoro ugatangara ibingibi rero birimo biraduha icyizere gikomeye cyane ariko biduha n'umukoro aha ngira ngo bashyizeho neza urabareba ndakubwiza ukuri urebye abasore n'inkumi ariko uziko buriya bahagaze amasaha ngahe bakadukorera ibintu byose tukaba tuzi ngo bagiye no gusohoka ariko bakongera bakagaruka ibi ngibi biraha icyizere nyakuba Perezida wa Republika ari nawe CIC bigaragaza ko ashyigikiwe warebye ko bana muri n'indirimbo y'igihugu bakanamuha nibira bigaragara ko iyi manda bamushyigikiye kugira ngo bahagarane nayo kandi bakorane nawe ibi bintu rero turagira ngo Afrika nibyo narindi mu kuvugaho buriya giye nabonye mushiki wabo ndeba Moussa Faki ndeba abaperezida ba Afrika ndeba mbere yuko tujya hanze kandi afande nyakuba Perezida wa Republika yakomeze kubivugaho cyane mu by'ukuri ubona ko n'iki kibazo
kira aha hakurya abanyafrika bonyine baraza kugifata kugira ngo bagikemure ko kabene igihugu nago bagomba kurengana kandi ikintu numvishije umukuru w'igihugu yavuze nuko ari amasezerano ya Nairobi agomba gukomeza agakurikirana ariko kugira ngo abene igihugu babone igihugu cyabo babone igihugu cyabo bagira uburenganzira mu gihugu cyabo kandi batere imbere wasobanuye kiriya kintu gikomeye muri ankibugande kohereza CDA ukohereza vice president ukohereza secretary general w'ishyaka ariko noneho n'amadelegation buri hari abantu baje babahiye ubwo ni ubufatanye bukomeye uhubwo giye nabonye no bufatanye buhari muri East African Community burakomeye cyane none ibi biraduha icyizere na sadaka biraduha icyizere na ECAS biraduha kandi na ECAS nayo imaze kugira koko ikibazo yari ifite ikibazo cy'intambara ariko aba president nkuko mwari mu bivuze ukuntu bari mu kugenda bishyira hamwe no kugenda bakora impindura amatwara ibi biraduha icyizere gikomeye cyane so uyu munsi abanyarwanda bagomba kumenya ko muri iyi myaka 5 cyangwa se niyindi nkuko mwari mwabivuze ishobora kuzakurikiraho u Rwanda rugiye kugera ku rwego rukomeye cyane kandi aya ni amateka twagize ariko abantu bari bari hano bose ari abanyamahanga twaganiriye nabo bakuyemo isomo rikomeye isomo n'ubu byabayobeye ariko ni gute abantu bahura mu kurahira abandi mu kurahira hari n'aba bakirwana araba bagiterana amagambo ngo abanyamahanga byabayobeye cyabayobeye hari abakomeje kureba kuri parade ya gisirikare bakavuga bati hari ahantu ubundi nibwo igisirikare kiba kigomba kwerekana muscles intwaro zikomeye bafite bakazerekana parade igisirikare cyacu kibonye ute hari ikintu navuze no ku munsi wo kwibohora yes narakiromagritse ngira ngo no mu kiganiro twagiranye nagikomojeho hari igihe ibihugu byinshi bishyiraho imbaraga cyane rimwe na rimwe rigakora ibintu bya ngira ngo wabonye ibyabaye ku itariki ya mbere mu majyepfo y'u Rwanda hari ubwo ushaka gukora ibintu werekana ibitangaza ugakora kuko nta n'ubwo bushobozi ntubu ufite ariko urashaka kwerekana ko ufite military muscles nawo u Rwanda rwo ruri kuri level aho ruvuga ruti twebwe twifuza amahoro kubana n'abandi bose amahoro igisirikare cyacu ni cy'amahoro niyo mpamvu utabona bitwaje ibitwaro n'ibikabyo byinshi cyane atari ku gihe cyose uzadushaka mw'ikibi ariko abasivile barabikunda hari umutwe waje nyuma bare baba bahetse ibikapu n'ibyo na mayi kwavuga ubona ko bose bahagurutse bakoma amashyi uzi si cyiza kirimo no kuvuga ngo harimo ntuza guards bazita guards ko hari guards zari zihariye zifite ziri zambaye mu buryo bwa combat cyangwa ku bambariye urugamba yego ariko hariho noneho na babandi ntabari abashiki bacu twagiye tubona benshi cyane hari nabandi bagendaga nta kintu bitwaje na kimwe bikorera parade nkisanzwe nkaho bari muri unit yabo nta gikomye nawo icyo ngicyo twabonye kajugujugu ariko ntabwo batweretse za fighter jets ntabwo batweretse izindi ndege zihambaye ntabwo batweretse ama drone nkuko abandi bakabaye babyerekana ntabwo batweretse ibifaru bigezweho ntabwo batweretse za blend ntabwo batweretse ibitwaro bikomeye ntabwo bivuze ko u Rwanda wenda rudafite n'izo ntwaro ariko ntabwo aricyo u Rwanda rugambiriye gukangata niko navuga n'iryo ni ukuvuga ngo u Rwanda ni igihugu cyifuza amahoro ariko nanone kitabuze ubushobozi ariko ntabwo kibukangisha abandi babikoresha mu rwego rwo gukangana no kwerekana ko bakomeye ariko muri uko gukomera rimwe na rimwe ntabwo gukomera ari ukujya hari ukigamba so u Rwanda jyewe muri makeya iyo ndebye parade isigaye ikorwa gusa icyiza nuko harimo iyo diversity kandi igakorwa no mu Kinyarwanda byibuke neza ikayoborwa n'ugenda ikabirimo cyane rwose ni ibintu byiza cyane urakoze Michael uvuze genda nibuka ko mu myaka ishize RDF yajyaga ivugwamo ko na kubijyanye na genda reka ngaruke kuri Obasanjo gatoya ndahita bivamo Obasanjo impamvu namukomojeho ayoboye kitwa Africa Peer Review kuvugana n'ihuriro ry'abasaza
batanga ubujyanama muri Afurika yunze ubumwe. Yego. Now uriya musaza ni umuntu ukomeye cyane mu bantu, kuko ni umwe mu bayobozi bahinduye Nigeria. Nigeria murabizi ko yahoze ari ya makudeta. Yego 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 yego. Yigeze kuba gufata ubutegetsi muri za 70 nta arangije arongera buvaho aragurekera. Abakurikiye barongera bakomeza muri wa mujyo wo guhora bakorerana makudeta. Nyuma yaje kongera garukaho noneho asohoza mu buryo bwa demokarasi atorwa. Yashyizeho umurongo n'uyu munsi ugikomeza muri Nigeria. Yubatse demokarasi muri Nigeria, igihugu gitenga. Ntabwo byoroshye kuyobora abantu bangana kuriya mu gihugu kingana kuriya, ariko hari Nigeria iracyafite inzira ndende. Turabizi ko uyu munsi ari igihugu kimwe ngo mu myaka nk'ingahe ishize narindimo ndeba nicyo gihugu cya mbere gifite ubukungu bwagutse muri Afurika. Yari yarovatekinze South Africa, sinzi mu myaka wenda nk'ibiri bahari. Nigeria sinzi ngibyo yafashe mu bijyanye n'ubuhana na art, ubuhanzi n'ibiki, bafashe amafaranga ngo avamo cyane, basanga ngo barenze Afurika yepfo kure. We cyane urumva ikintu cyitwa uruganda rwa entertainment. Yes. Ayo mafaranga ni bajyaga bayabara muri ekonomi, babaraga peteroli, ubucuruzi, ibindi, ariko bijyanye Afrika, Nigeria, my friend. Amafaranga barayafashe bayatangiye abantu bize cyane kandi ni benshi ku mugabane wa Afrika. Na hano mu Rwanda ubwayo dusigaye tubona aba Nigerians. Ariko dore za ndege twavugaga. Ni abantu bafite ubwenge, barize. Yego. Bafite ubushobozi bwo gukora ibintu byinshi cyane. Niyo mpamvu wabonye mu myaka mike yashize urwego abaririmbyi, abahanzi nibo ndimo kuvuga, ariko nano by'umwihariko icyitwa filimu za Nigeria zigeze gufata Afurika yose. Amashusho twakomeje kubona y'abakobwa badamu gitsina gore muri parade ngo yatumye abana b'abakobwa bato bumva bashaka kuzaba abasirikare mu minsi iri imbere. RDF ngo nuvuga ngo mwitegura abakobwa mu minsi iri imbere. Turagana ku musozo mu minota mike cyane, ariko ntago twasoza tutavuze ku gihugu nka Ghana. Perezida Akufo-Addo ejo yari ari hano i Kigali. Ghana ni igihugu kinini no mu bukungu. Abanyagana basigaye baza gucuruza i Kigali muri expo turi gusoza, harimo abanyagana benshi. Ghana muri Afurika iyo yaje i Kigali tubifata gute, Michael? Ghana buriya dufitanye n'umubano mwiza, niyo nubwo hari ibihugu bimwe bitarakuraho visa, ariko iyo tugiye Ghana ntabwo bisaba ko baza gusaba visa. Yego. Iyo tugiye Angola, buriya Angola cyari igihugu kigoye cyane kugira ngo umuntu abone visa yo kujyayo. Ariko ntabwo bisaba visa nk'umunyarwanda ujya Angola. Ugura itike, Ghana ugura itike, ugahera kugenda. Tubifata gute rero? Nawe ari hafi gusoza manda ye. Tubifata kandi ni umwe mu basaza ugiye kureba umwihariko wa wirirahira ajyanye kwa Perezida wa Repubulika. Batumiye abantu b'inararibonye kandi abantu bumva uyu mugabane, kandi ubona bafite umutwaro w'uyu mugabane. Ariko nyarwanda abantu bose baratumiwe buriya Afurika, buriya u Rwanda n'u Burundi na Congo bataje baratumiwe. Yego. Ntihagire umuntu uri bwumve ko hari abantu bahe. Oya, nanubwo twavuze ngo ntabwo abantu batumiwe, abantu baratumiwe bose. Yego. Ariko turimo turagenda, ntabwo twigeze, nanjye naratumiwe, ariko ntabwo mwigeze mumvugaho. Abantu bose baratumiwe. Urumva, ntabwo hari abantu turimo kuvuga ku rwego rw'abayobozi. Kandi abantu kubaka izina ni ikintu gikomeye cyane. Yego. Kubaka izina birakomeye n'ibihugu. Niyo mpamvu mbajije ngo Ghana kana bivuze iki kuba tumufite nka perezida wabo yaje hano? Hari ibihugu by'icyitegererezo, niyo mpamvu twavuze kuri ambasade. Niyo mpamvu twavuze nyakubahwa perezida wa Repubulika, aba perezida baje ari benshi. Kuki se yashimiye uwa Kenya agashimira n'uwa Angola? Ubwo rero nagira ngo nkukosora aho ngaho. Kubera ikibazo cyane. Abatumiwe ni benshi, kuko abanyarwanda bari buzuye stade 45,000, nababwiye ko hari n'abatari bafite invitation baje. Ibyo ngibyo turabizi. Hari n'abatumiwe mu bihugu byose, kuko perezida banye u Rwanda rubanye n'ibihugu byose kandi tubanye neza. Ibishaka ko tubana neza, tubana neza. Ibidashaka ko tubana neza nabyo ntabwo bigira. Ariko ko tuvuge kuri Ghana. Ghana ni igihugu gikomeye, twigiraho ibintu byinshi, kandi dufitanye umubano mwiza, dufitanye na embassy. Buriya iyo urebye igihugu gifashe embassy kikayijyana ahantu, ni ikintu kiba gikomeye. Dufite ambasaderi wahoze hano ari umuyobozi,
ari minister w'urubyiruko Rosemary Mbabazi yes. ni wambasaderi kandi afite ibindi bihugu bikikije n'abanyarwanda benshi ngo basigaye bari muri Ghana mu Rwanda benshi hari n'abari muri business hari n'abari mu buhinzi hari n'abakiri bato yabagiye ngo rwose ngo afite business ya transport muri utwara abantu utwara abantu hari abari mu buhinzi hari mbehe dufitanye ubuhahirane kandi muri African Continental Free Trade Area iri soko rusange Ghana n'u Rwanda iri mu bihugu byasinye mbere ibihugu byasinye vuba vuba ku buryo ushobora gukura ikaho hano ukayijyana cyangwa ukayikura hari ukayizana ibintu biraho ngaho by'imisoro nibindi bavuze ngo ikawa yacu irakunzwe muri Ghana irakunzwe muri Ghana ariko ikunzwe no ku isi hose so warumbajije Ghana hari ibintu byinshi mu mugabane wa Afrika tubyumva kimwe vuba vuba amubahahirane tubyumva vuba muri diplomasi tubyumva vuba munyemerere gato Michael munyemerere mbere yuko dusoza dusubire kuri stade amahoro remerejo president Paul Kagame nyuma yo kurahira ari ubutumwa yageneye abanyarwanda n'isi muri rusange n'indahiro Jewe Kagame Paul ndahiriye u Rwanda kumugaragaro ko nazahemukira Repubulika y'u Rwanda ko nzakurikiza nkanarinda itegeko nshinga n'andi mategeko ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe ko nzaharanira amahoro n'ubusugire bw'igihugu ko nzashimangira ubumwe bw'abanyarwanda ko ntazigera nkoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite ko nzaharanira ibyagirira abanyarwanda bose akamaro nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko imana ibimfashemo iyo ni indahiro ya perezida wa repubulika Paul Kagame ku munsi w'ejo Michael iriya ndahiro irimo gutangwa nk'umunyarwanda iyiteze amatwi wumva miki iriya ndahiro uko urugamba rwatangiye n'ubu ngubu yigeze kuvuga ko ngo turacyari babandi bashobora no gusubira mu Rwanda ni ukuvuga commitment nyakuba perezida wa repubulika afite ku baturage arahira ko atazigera aterera igihugu arahira buriya na bya bindi waruri mukumbaza buriya nkazagana urebye n'abantu bagiye benshi banatumirwa bariya twari turi muvugaho no kubohora iki gihugu bari mu bantu bagiye bahagararana n'u Rwanda bahagararana na RPA iyi ndahiro yonyine iraduha umukoro kandi hari ikintu nyakuba perezida wa Repubulika yavuze cya kindi tujya tuvuga ni wowe yavuze nago ari jyewe gusa nago ari jyewe gusa na ni ukuvuga ni twese koko iyi manda y'imyaka itanu nyakuba perezida wa Repubulika araba turangaje imbere ariko tugomba gufatanya kugira ngo twubake igihugu abari muri leta bagakora ibishoboka abari muri private sector tugakora ibishoboka abari mu bucuruzi abari ni mu iterambere abari mu mutekano abari muri diplomasi iki kintu cyo kuvuga ngo yego ni wowe ariko naga ari jyewe gusa ni ibyacu twese biratureba turajyanamo mu nzego z'ibanze ari ikintu twita ngo tujyanemo ni ukugira ngo noneho muri iyi myaka itanu tugiye kuba twese turi kumwe cyo warumbajije rero indahiro irisobanura kandi irakomeye amagambo arimo ubwo tugomba kuyumva cyane kandi nawe yatweretse ko ari iyindi commitment yongeye kwiha muri iyi myaka itanu yizeza abanyarwanda ku ibyo bamutoreye abirahiriye kandi yiteguye gukora ibyo nibirenze ibyo ngibyo nakoze ko yiteguye gukora ibyo nibirenze ibyo reka twumve ikiba nyuma yo kurahira kanya gato turagaruka dusoza arahira muri manda runaka perezida rero iyo rero amaze kurahira birumvikana
ministre w'intebe n'abaministre ubwo baba bavuyeho nibwo ba PS baza ministere bashobora gukora bya bintu by'imirimo isanzwe by'abakunze kwita mu zindi ndimi ngo ni affaire courante ariko ntabwo affaire courante ntabwo PS nubundi yakora akazi ka ministere ngo we nk'urugero ntabwo yasinye iteka rya ministere ntabwo habaho cabinet itariho ngo PS abari ujyayo hanyuma ministere w'intebe rero bivugwa ko president wa republika yamaze kurahira nawe mu minsi itarenga 15 ashyiraho ministere w'intebe nawe ubwo baravuga ngo mu minsi nubwo ngo mu minsi itarenga bivuze ngo president wa republika ashobora no kurahira uyu munsi ministere w'intebe akamushyiraho ejo bakavuga ngo nanone ministere w'intebe nawe amaze kujyaho abandi ba ministere n'abanyamabanga ba leta ndetse n'abandi bagize guverinoma nubwo ngo ministere w'intebe president wa republika amaze kubijyaho inama na ministere w'intebe yashyizeho bashyiraho abandi ba ministere abandi bagize guverinoma nanone mu gihe kitarenga iminsi 15 abagize guverinoma bashyirwaho hagendewe kuki bo mushyiraho abagize guverinoma itegeko nshingana ari cyo ryabivuzeho riteganya amahameremezo mu ngingo ya 10 hakaba harimo ihameremezo rivuga gusaranganya ubutegetsi nta bwikanyize ibyo bakunze kwita mu zindi ndimi ngo ni power sharing cyangwa se partage du pouvoir niba ariko nabivuga ingingo ya 62 y'itegeko nshinga n'ibiteganya bavuga ko perezida wa republika yita ku mahame remezo ari mu ngingo ya 10 mu gushyiraho abagize guverinoma ariko ikintu gikomeye cyane nuko bavuga ko ishyaka abanza kimwe mu byo areba no kureba imyanya buri ishyaka rifite mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite none bakavuga ngo ishyaka ryagize amajwi menshi ubu ngubu dufatiye kuri kubihari amajwi batweretse RPF n'amashyaka bishyize hamwe nibo bari imbere mu majwi nubwo ko bavuga ko ishyaka ryagize amajwi menshi ridashobora kurenza 50% by'abagize guverinoma perezida wa republika ni ugena umubare w'abagize guverinoma niwe ushyiraho za ministeri akazaya n'inshingano abagize guverinoma rero perezida wa republika batoranya ashobora kubatoranya mu mitwe ya politike ashobora kuba ari abandi bantu asanzwe aziho ubushobozi bari independent rugero nkanjye nabaye muri guverinoma nta shyaka ngira hari n'abandi baba bari muri guverinoma ariko badakomoka mu mitwe ya politike rya perezida wa republika no kuvuga ngo gahunda zirakomeje turagana ku musozo sinzi niba nabashimira ngo mbimye ijambo mu bundi buri aricyo ushaka kuvuga oya ne no ikindi naringiye kongeraho nuko buriya mu by' ibindi bihugu byinshi biza bigatangara kuko nagiye nkora coverage ya mu bantu basura u Rwanda benshi delegations ziza ziturutse mu bihugu bitandukanye baza mu nteko babasobanurira ukabona baratangaye iwabo bamenyereye ya sisigona 33 gusa ya yutsinze atwara byose cyangwa winner takes all mu Rwanda kuvuga ngo watsinze warangiza ukavuga ngo sindi burenze 50% ibindi ukabiharira abandi ntabwo ibyo bintu bimenyerewe si muri Afrika gusa ahubwo no ku isi no muri Amerika ntabwo bafata ngo bashyiramo aba Republicans cyangwa ntabwo Labour yaba yatsinze muri UK ngo ishyiramo conservatives so ni umwihariko w'abanyarwanda ni nacyo kintu navuga ko u Rwanda rwihariyeho kandi rufite ubutegetsi buri inclusive Michael ndumva nakuvugira ni reka dufungera se dukore akazi karatangiye bundi buye akazi karatangiye kandi nkuko senateri Voda bivuze uyu munsi abaminisitiri ntabwo bari muri office yego ubu ba PS nibo barimo yego ariko vuba bidatinze ubwo ngubwo nyine mukuru w'igihugu kubera yamaze no kurahira ubwo arashyiraho minisitiri w'intebe abadepite bagomba kurahira cabinet igomba kujyaho abaminisitiri bagomba kujyaho ubuzima bugakomeza gaterana ubuzima bugakomeza ahubwo tube tayari aho turi hose kandi mu byukuri twifurize nyakuba president wa republika tumubwiye tuti congratulations once again kandi tukuri inyuma aho turi hose muri sectors dukora mu zose yes reka mbashimire Michel ndetse na Pascal Buhura